Sikima. Imana yaratubwiye tukiri iwacu ngo abantu benshi nyuma y'intambara ngo siti zica abantu barenze abintambara zishi. Kubera ubushishi n'ubutubake. Sera! Namaje kuzura umwazurumu sana. Nimuri umusambanye usuje mu mujyu uje mu mazu haramazu agira imisoro muri leta. Yindaya yabigenewe. Pada gufuta guza hano mu makarti. Sera! Kiruo wangu sura ruda sisi, wagi urahe Kenya, uramwangu mwangisha n'abandi, umuntu arafa umwica mu bandi, wamaruka aririmba cyane, Imana iziguhema yaraguhebye uri igihomora uri igihohotere, niba wanga mwene so turuwe Imana, Tereza, Sikima, ugiruo wanga, babarira mwene so, izirisha mu ijuru n'ukunyura ku mwazi wawe, kandi niba wanga turuwe Imana uri wa shitani na shitani. Nageze mbona umuntu ubonesherereza udi kushake bagomba no kumugirira nabi kuko bayakoza akavuye hano nta muntu ugira uruyuze hari umuntu ugira uruyuze nta muntu uricira undi ngo twumve ngo umuntu yicinde nta kintu nta muntu waguhesheje ideni ariko wararwaye urahumera amajigo yo mu mutima uri igihomora izuru ryararusherira tutumba turagushamburiye muri uyu mugoro wese Imana ukise haleluya haleluya dusome ijambo ry'Imana. Je uyu mwaka utangira kugeza ushize nyahishuriwe kutarondogora ku gatuti. Kugeza neza kuri Noheli. Ibyo nyarabihishuriwe nyuma yabo andi mayerekezo tuzoyamenya ico gihe. Mukubitira Imana amashi. Mwese Imana icubahira. Hari abantu baje barakaye. Hari utariye. Hari uwabuze icyo yishura inzu. Mukubitira Imana amashi. Ufite connection imana point entre ibintu birebire byashize kuri mu butu byararangiye kuri mu butu kwanda bana mwishimye cyane muhimbaza imana mukubitira imana basha nuka samaza na stress imuhina na stress iriye ubibazo ariko hano imbere y'imana password ya kumva imana nukunezerwa password nimwe gusa umuntu azata telefone ngo password bikagora kugira ngo abashe kumenya ibiri imbere ariko password yo kumva imana muri aya materaniro muri iki gitaramo icyambere ubanze wumve ko wowe wenyine bwawe n'imana bafitanye connection hari abantu connection yashize bameze nk'uko uko abantu barimo yahororo samura gatoya papa umudeze kirarege ku rwego ruteye ubwoba nimugora abanyari nyashushiwe malaria ndavuga ngo sinza kubwiriza ntabanje kuza kureba uko kirere kimeze n'ibyo bintu byose byakozwe nimugoroba nyafashwe gusa bishop avuze ijambo ry'Imana avuga kamaro k'ijambo ry'Imana ndanezerwa ndahekanya atashe kare nimukubitira Imana amashyi shimira umuvuga butumwa umuririmbyi wacu wavuye hanze y'igihugu akaza numukubitira amashyi ise niwe pasteri wa mungoma
yanyakiriye kenshi yari shuti yanje yagiraga ijabo kugatuti utagize ijabo none ko wari ubaye ko iriya hirya yihanda amasano yiriye ni gitangaza kubona umwana wa manutsi adafite adahaye akora mu mwete nimo mukubitira amashe ubundi ibihe tugasem nimba ari uburozi uzuraga pwa habona kumanga urutaro urwatsi Jawa nyaravuze ngo sinzoro nijoro bute kumanga nyasaga taro nyirukankengere ikigali Tera Tera Namanya kuzuru mwazurumu sana ni muri umusambanye usuje mu mujyu uje mu mazu haramazu agira imisoro muri leta yindaya yabigenewe pada gufuta guza hano mu makarti Tera ndagukunda cyane mane guhumukisha
Soma papa. Makumyabiri na kane murongo wa gatatu. Kugeza ku 13. Yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa bazahwari biherereye. Baramubaza bati tubwire ibyo bisaba ryari ni ikimenyetso cyo kuza kwawe ni ikimeruka y'isi ni ikiye. Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya kuko benshi basaza biyita izina ryanjye bati ni nge Kristo basayobya benshi muzumva iby'intambara n'impuha sintambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imeruka izaba itaraza ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami hasabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabaswe ndetse basabica musagwa musangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye nibwo benshi bazasubira inyuma basabagambanira bangane n'abahanuzi benshi b'ibinyoma basaduka bayobye benshi maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Amen. Timoteo wa kabiri gatatu n'umurongo wa mbere haravuga ngo mumenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Amen. Abantu bazaba bikunda kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya birarira bibona yego batukana yego batumvira ababyeyi babo yego indashima batarabera yego bakunda babo yego badakunda badakundana badakundana babo batuzura babesherana batirinda bagira urugomo bakunda badakunda ibyiza. Amen. Imana yatekereje ko igomba kutukiza ikaduha Yesu ni muyikubitira amashi Yesu arakora igihe cyo gukirangi abona ko atudusiga nk'imfubyi adusigira umwuka wera kubera ko Yesu ngo yageze mu Kaperenawo muri Betaniya abantu bagafa abandi bakarwara bakareba ariko umwuka ngo azari Imana data ari Imana umwana ari Imana umwuka abera hose icyari kandi aba mu bantu bose arabantu bakivuga ngo umwuka ngo turaza neza waje wa munsi wa Pentecoste Petero asoma discours abwira abayuda ngo uyu ni waho ndi warahe ngo se gutisa zitatu kuko ngo abantu habaye akajagari ubundi timuruze amateraniro y'abantu bangana gutya na yanda rutaba ico turutanya amateraniro y'Imana nuko haba umwuka imiterane bya UN na za shauri moyo na za mapendo imishinga yo gufasha abantu nabagira neza iziterana nkuko ariko iteraniro ry'imbere y'Imana igituma rigira agaciro mu maso y'Imana Imana itazibagirwa umwanya wateye n'umusaruro wakuyemo n'ukubera ko ari amateraniro aba mu mwuka w'Imana mwezi Imana ubwiza abantu bari mu kugira gutyo dore abandi bakamara bakanura amaso gusa kinjanga irujanga mfano mwiza w'igihugu abakristo baza bakanura amaso gutyo abandi bavuga gukorera imana gakanura amaso bavuga gusiriba gakanura amaso urujanga ruzarukanura mu mazi rukaguma rukoga rubamwe rugakura rukagira abandi bana rukagira yandi magi rukaturaga rugasaziramwe rukagira ubwana rukanuye rudafa amaso mu mazi rugafa bakarwandika rukuma rukamaruguma bakarukaranga rukarya umutwe rukamara gutyo niko abakristo muri iki gihe ndi mukubona benshi barakanuye gutyo ukagira ngo muri kumwe Yesu Imana ubwiza hatukuzwe Yesu muzamura amaboko wowe uhagira ku kibuhabwi Imana ngo wampaye gutubako Imana amatwi niyo magufi uzugira gutyo ibyo Imana yagukoreye ati bihagije ngo urambura amaboko ba ninde ugi
mwirikigaga mwabo ucumuka azaguma kugira gucya bazabavuzuka bakamara ugapompa umwuka muzamurega rero abazayifu nibo bataza bazamura ngo aheke turarangije haleluya haleluya tira abantu bakaba babumba kanwa bakabumba kugeza batashe hari umuririmbyi w'umunyamwuka waririmbye neza aravuga ngo chompeze indi migihumbi indi wowe uri rumwe rwarakunaniye uzurubumba ukarumumba rika ngo chompeze chompeze ngo indi migihumbi guhera hano hakabura urimi kugeza ku kirenge indi migihumbi ngo sikaza mpagasa kaza yemera mu gitondo izuba rirashe ngo kavuga kugira neza no gukomera ku Imana aravuga ngo hayitoshe hayitoshe nahimba kitongo wa paduniani bigore leta indi yasa amen kubera iki mwarushe tuzamwe ra bararusha yewe ariko abantu barataganga yumuse umuziki gusa niwe utazubura abafana kandi gisirimbuko habe n'abasize bavuye gusambana n'abafite ibiheko baza basara bagira ibintu bibiri abantu bafite ibyaha bataza bakora kibosenga bazamagume bagakagura kuki bakagura bakaje kuri WhatsApp akagagara kuma ukazogira ngo bamubwiye ko abi wabo bashize nazipi usenga usome jambo jima azaruha akaruha akaruha ingingo zose ngo warwaye malaria agaheka usome jambo jima nico gituba muri mukubona amateranire yacu abantu batahu rusorongo bagatumwigisha hano ndampamvu bakama baje hari ya gusa kwicara abantu barafushe haleluya ariko abantu batararuha ni mukubitira imana mashi haleluya haleluya asifiwe bana wa majeshi ibemenyesha 12 bigaragaza kugaruka kwa Yesu Yesu ari hafi kugaruka iryo jambo ndi mukurya mu mutu mutima kambira ngo tekereza ko Yesu ari hafi kugaruka bwira abantu ko Yesu ari hafi kugaruka wigira neza witegure wange ufate ibitu bishira mu matwi wange gukora ubushake bw'Imana wange guhindura ijambo ry'Imana Yesu ari hafi kugaruka azogaruka mubishaka cyangwa mutabishaka hari amajambere cyangwa hari bibazo hari amafiansaye hari biki hari iterambere Yesu azogaruka Satani n'inyigisho z'iki gihe bari bwanga kubabwira ko Yesu azogaruka kugira ngo mutihana mukitegura kugira ngo muzojane nawe nico kintu Satani nico kintu cyayivuye ku nzoka kuvuga ngo Yesu azogaruka tabishaka nabigisha bibinyoma icambere kimenyesha kigaragaza kugaruka kwa Yesu ngubuyobe buzagwira mu matorero no mu bantu inyigisho z'ubuyobe tisiriho harabaririmbyi bo muri wadi ndirimba basabaririmba bakavuga ngo mu minsi y'imperuka ngo abantu bazoba bagira gute bagira gute bagira gute bagira gute bagira gute iyo baje kuhaba mwari kuzumva cyane inyigisho z'ubuyobe zizogwira ico mukimenye inyigisho z'ubuyobe zirahari sibwira abantu ngo timwihana ibyaha ibyaha byarashize buriya ni ubuyobe mwizina rya Yesu ni ubuyobe buri ku rwego burimo ifaranga burimo abazungu ikintu cyose kirimo abazungu mu birabura abantu bazaba bagikurikira inyigisho z'ubuyobe mu minsi y'imperuka cyo nikimenyesha cyambe zaraje twarababonye hariho ibigo hariho amasomo hariho amakanisa hariho n'amagrupe y'abantu bari mu makanisa inyigisho z'iyose niyo n'igitzo zo kugaruka kwa Yesu inyigisho zihakana umwuka wera zitigisha gukizwa no guhinduka gukorera Imana inyigisho z'ubuyobe cyakabiri haleluya intambara hirya no hino abantu bazorwana barwane intambara zirahari kugeza igihe Yesu azogarukira zifite gusubira inyuma zizoba intambara zizumvikana hirya no hino abantu bazoba impunzi mu bihugu bitandukanye ibi ni ibimenyetso Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo mu minsi y'imperuka ibintu bizagaragaza ko isigiye kurangira ibimenyetso bigaragaza ko isigiye kugaruka harimo inyigisho z'ibinyoma cyakabiri ni intambara cyagatatu haleluya inzara muri ibi bihugu byacu hari abantu bafuye muri iyi myaka barabata inzara Muzose ubona wewe urariye imisi y'imperuka hazoba inzara uzumenya ko ari umuntu wagiriwe hari ibihugu biri mu gukinga karitsi gashira kubera inzara iki ni ikimenyetso cya gatatu icyakane ni ibishitsi hirya no hino taramburemo imishitsi
iri mu gukundura amazu igakundura Yesu yasize abivuze aravuga ngo nibubone icyo gihe kibaye imishitsi iri mu kuba igakundura amagorofa imitingi igakundura amazu iriya mu bihugu by'abazungu cyane niho biri mu kuba imishitsi izoba bimenyetso kigaragaza ko Yesu agiye kugaruka ubwo bitere bana amashe cyagatanu ni ugutotezwa kw'itorero twese turagera mu kaga itorero iyo rihaye rije harimo gutotezwa kugeza igihe abakristo bazohigwa bikamera gacyari tumwamenera itorero ko riragenda rije mu kaga mu kaga kubera ko isi yinjiye mu ikanisa irivanga itiranye ubundi wamenye ikanisa ntiwamenye isi itorero ko riraje mu kaga aho umugeni wa kristo azoza asuzugurwa gatuka kangwa ndetse bakamwita nk'igifu ko ari nk'inshishi haleluya icyo cyatumye itotezwa kandi ryabaye igihe cy'itumwa ngo bemera guhora amagara yabo bamwe bicishijwe inkota abandi bacishijwe imisumeni abandi barahanurwa ku minara abandi barakurwa abandi babaga uruhu barapfa itorero kugira ngo ube umugeni wa kristo mu minsi y'imperuka itorero rizinjira mu kaga ko gutotezwa haleluya cya gatandatu abantu bazangana abantu bari mu kuririmba ni korari bakangana abantu bakaba mu kiyumba cya gasarani na Nairobi bakangana abantu bagasangira igihugu bagasangira ubwoko bagasangira ubutunzi bagasangira ibiryo bagasangira ubuzima ariko bakangana bagasangira meza urupfu rwa Yesu Kristo pasaka na pentekoste ariko bakangana pe igahamba ngo jewe ndamwanga Yesu yaravuze ngo niba wanga mwene so turi uw'imana ngo uri uwa satani kuko se ni satani ni we se wabangana ab'imana bose barasifiwe Yesu yabwiye abigishwa be ikizatuma bimenyekana ko muri abaje ngo ni uko mukunda igihe itorero ryo gusaba kristo z'umwuka n'urukundo imbuto ya mbere ya satani n'urwango ngo njewe ngo sinzi ngo sinki mukunda amarukanwa meza ari ya sameza ni ji iri ya ni ji sameza ni ji imana yo kumanuraho kamera uyu munsi wowe ukugira uwo wanga uzura rudasinziriye wagi urahekenya uramwanga umwangisha n'abandi umuntu arapfa umwica mu bandi wamaruka aririmba cyane imana iziguhema yaraguhebye uri igihomora uri igihohotere niba wanga mwene so turi uw'imana ese konti usinzwe ba wahiwe ngo ariko sinyanga gusa waje guhura walo ntawamuhamagara kugira ngo atamuramutse yamara kamakuba ngo ntakuwa budu mwijoro bazabagira ngo ubi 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 Pereza Sikima ugiruwa wanga babarira mwereso izirisha mwijuru nukunyura kumwazi wawe kandi nimba wangana turi uw'imana uri uwa shitani
na shitani. Shitani na shitani. Turowe man. Yohana yaranditsaravuga ngo umuntu ndavuga wakunda imana yanga mwenese numubeshi numunyakinyoma numwicane numukriminal abakriminal nabantu bazi kwica uba warize kwica ukaruka ukaminuza abakriminal dufite abakristo abakriminal mu ikanisa banga benese akamwanga pe yamara karirimba zero mu kwambere kwaza mu kwa 12 nama zero gusa zero plus zero zero egale zero zutanga maturo tahabarwe imana yakureba ntikusi uba mu murima wa shitani umisi yimperuka abantu basangira nukuri zambibaza buri munsi ni gute abantu basangira meza iwacu abantu bageze bafima imirima yo koneshera sana kandi umurima kubera ikintu zurusha nageze mbona umuntu ubonesheje zudi kushake bagomba no kumugirira nabi kuko babaye koza kavuye hano nta muntu ugira uruyuze hari umuntu ugira uruyuze nta muntu uricira undi ngo twumve ngo umuntu wicinde nta kintu nta muntu wagwesheje ideni ariko wararwaye urahumera amajigo yo mu mutima uri igihomora izuru ryararushyerira tutumba turagushamburiye muri uyu mugoroba wese imana ukise haleluya haleluya mu mesi y'iperuka abantu basangana basangana abantu basangana nzoko yakwangana n'iya satani ntabwo ari imana imbuto y'imana ni urukundo na mahoro n'ibyishimo no kwihangana no kugwa neza n'ingeso nziza haleluya ingeso nziza zo ni zo mbuto za Kristo icyakarindwe n'abahanuzi b'ibinyoma abahanuzi b'ibinyoma si bajya bavuga ngo sharabara sharabara shara ni abantu bagoreka ijambo ry'imana bakaricurika ijambo ry'umunani ngo urukundo rwa benshi ruzokoje upendo wawe ngo utapfuwa ubundi n'abantu benshi imitima yabo y'imana ibarebye habamo firigo bene irya nkuru igiheka firigo niyo iri mu miryango y'abantu benshi rwarakonje ngo ruhe ruba barafu iyo ikintu cyatinze muri firigo kiza kiba barafu kigafatana urukundo rwawe haleluya kuko uyu muntu agera mu rugero rwo kwanga uwundi aba yarabanje kwanga imana ariko iyo ufite uramusho uri mu bihe byiza uzi ukunda imana ugakunda n'abantu woje aba sinkunda abantu ngo ariko nkunda imana bongo yako mutupo urukundo ruzokoje iki cyenda ubwenge buzogwira rw'amatirimbukanye gushaka abagabo n'abagore abagore n'abagore abagabo n'abagabo mu bihugu biteje imbere bari mu kubashigira ni amatirimbukanye y'ubwenge bw'isi bwa satani tekinoloji y'uburozi muvuduka ifite iyo nyanezere basinzankunda ngo ngaruke ntagakaseho kandi kuburozi ariko ndabwanga ba nico kintu nyanga nico kinda ariko ariko ndabwanga ba kandi zantekereza abantu bose babanyabwenge nta munyabwenge woja mu buruzi guteze ariko kubera ukuntu abantu babaye benshi ba groupe ubundi ibyaha by'ubusambanyi ibibindi byose bibiri yivuga ubu uzu bikorera mu bwami sahani saho garuka ariko abarozi na barebere mu bwami bw'Imana baba ari abantu birevorse bama bagira ishama ntikizacangwa kuvuga kandi igituma abantu bari mukwanga kumuvuga cyane ni ukubera ko mufite abasana uzoriterere ku rubuga rw'umuryango basaba bama bavuga kuri aga ntimukagira ngo nukundi ngo nugukwa nguri kiriya kirara ni cyane ngo ugiye gusenya imiryango nitwe tuyisenya twebwe tutagira amahanzi tutugira ibikere titugira amashara tukagira gusumuka na zaruga ariko kubera ko bifite abafana no muvuduko byinjiye mu miryango yacu dushamburiye turengesha amaboko sekema izina rya Yesu imyuka w'abarasi umwuka w'abaza wishyira mu itorero bibiri zivuga ngo yana na yambure ngo bazana uburozi ku mugaragaro ngo babwira Aroni Mose ngo nubwo inzoka yawe yaje ngo Farawo ngo hamagara abarozi bakuru yana na yambure bagira ngo umusoro muri leta bamyeho kandi ibyo bibiri zivuga byose twatubivuga mu izina kama mbaya mbaya umusubwa umugore umwe yangambye kera nkiba mu minembe ngo ariko ndamwangaba amvuga mu izina ngo ariko ndamwangaba uwabaramaza ngo usumwangira iki ngo azavuga cyane ngo abaroze neza gutya
uko ari abantu batazabanda musa ngo zavuga baroze murabakunda ni muzamara amaboko nimba namwe mu Sibira umwuka w'abarozi abandi barozi bo mu isi bateye imbere bagira imisoro n'isoko no mu buyenzi babayo baza bagurishije ko mu karaga naho bandi bagafunda hano ureke warene hano gushimisha ukofu imana isobabaza ukuntu mwarogira ikarisa imana isobabaza ukuntu mwaho gukura mwarushe mu mugira ibiheko ukamugira ngo nubwenge nubwenge kwa batayimoni na satani kweri ariko ndabwanga uruzi kuntu muberewe ariko kwa mfano ukamusanga umuntu ashiza kandi kantu quelque part ugafata quelque chose ukayishira quelque part abantu barimo kwamabarabama ukamugira ngo nyakanyesha umwamba bikanisa nico gito bavuga butumwa benshi bahwereye ngo ntiyovuga ngo uriya ngo arimo mwihorera ngo timumutumire hari akanisa rimwe byantumiye umukina mama yamavuga ngo turamwoje simukunda ndavuga ngo uyu nguyu kera yari nshi arakese kera sikima ariko jewe nimba mukibona sirimba nuko nkiri mutaraga ndacari mutaraga sinyo bifuka bivanga irikise hari mbuga itaba bamfatiyeho nzokora kimwe kugeza mpfuye mu buzima bwanje kimwe gusa haba nuko abanyamurenge bose muzogenda jewe sinzogenda kuko imana yampamagaye ndayumva irakomeye kuruta abadayimoni kandi abantu bose baza barogera mu ikanisa ni abakristo batakuze ibihingo byo mu ikanisa ibyana by'ibigwingiri umuntu agashingira atarakuze mu mwuka aba mu matiku n'amatirimbukanye atazashakisha imbaraga zo guteza imbere mu mwuka iyo utakuze uzi ukorera ibyaha mu ikanisa uko bimbata yazo kandi ukaza uvuga ngo ufite ubwenge bwahehe wagira ubwenge ugaturana n'igufwa ryaboze turabishamburiye mu izina ese ko abantu bacye amashandwa kabi letre iminsi isigaye mugiye gusigara n'abavuga butumwa bake bazobabwira uko kuri iminsi iyo duhaye tuje bazasigara bakira gusa ngo baraka uzoshaka baraka zose bamugutaye kwa kabiri 28 imigisha izokurikirana n'abantu ni amahame ni ihame ubundi imana ikora ama principe ni ihame ihame ni hame tiryo hinduka tama haza haza imbuga naba kibazo bona Yerusalemu nibashake babe benshi nibashake bagira ubwenge n'amahimba nibashake kandi je kiza kimbabaza nuko bataza bakora kumama ikintu kitagaragara kaza tuzadutegana matatu tugategana uba tugategana indege kiyovuga ati seze y'abana kumanywa reka nkaza gataru kumanywa icyenda cyo twari tuvuze ubwenge buzagwira tekinoloji icyicumi bwana sifiwe ibyorezo by'indwara zidakira harimo za sida n'izindi zitigeze zibaho
sitaga yagutse jo bundi kandi abantu benshi tibabizi ko yaje nubu bayicaye na yirobyo mu mugi kumatara bare mu kugutereta ukama wemera utagiye kwipimisha sikiba imana yaratubwiye tukiri iwacu ngo abantu benshi nyuma y'intambara ngo sidi zica abantu barenze ab'intambara zishe kubera ubushishi n'ubuturake ngwara z'ibyorezo zizogwira icumi na rimwe ubukungu buzomanuka icumi na kabiri abantu bazikunda ubwabo walafi niko igiswahili kiza kivuga ngo ni walafi kwikunda ngo ari wowe wambara neza ngo ari wowe wisokoza neza ngo ari wowe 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 mu minsi y'imperuka abantu bazikunda Eskaristu babantu babegera Imana kugera ku masezerano yawe no gukunda abandi uko ufwifuza ko bakugirira ari kugirira abandi cyacu minarimo abantu bazikunda ubunyira abantu bari kunze cyane akumva ko rya rugina yigeze kutwigisha mu minembwe mu 2007 aratugira kize kugira ko umuntu urukundo rwakonje ngo aza mugenda kurya ngo akano yirukanka ngo hari utore inyama nini kwarasangiye n'umuhungu umwe rwamagara turi mwivuga butumwa yama akini sosi yama dusika gutyo abantu bazikunda abantu bari mu kwikunda nico gitumuzi y'Imana iri mu bukene ukumva kuko ari wowe nyine gusa niba uri ku isonga ya mbere Imana izigukorera bikomeye uza wikunda gusa urikunda tuza umva abandi tuza ubona abandi tuza umva Imana tuza uyitekereza ubwenge bwawe n'ubukristu bwawe bwagonze idari ryo kwikunda umesi impero ko abantu basiko icanyuma ngo abantu bazokunda impiye mbongo faranga ubonye ni faranga abantu bose barengeshe n'utwana byo tugaha dukamba kamba uzomuheza ikaratasi ni rufaranga ntazogukorera ku ikaratasi azofata ifaranga abantu bazokunda iki ifaranga impiya turarangije dukubitira imana amashi abantu bari mu kwama batondura umesa iyo bavuze urufaranga ntabashushirwa akinanura amacandwa agakama afite ifaranga kuri ya mupesa no mu isakame akumva ko gutanga akarwara abenshi babaye aba bantu baza batanga icya cumi akunda ifaranga yamara akaza avuga ngo umusubizemo kuko pasiteri w'ubu nyine twahamutse turi mu kugira ubwoba ariko umuntu utazi utanga igice cya cumi ntatange matoreho agomba kuzareka gusubirisha mu gisirimu wagishimisha kusuburyarya ifaranga uzuzikora kwa nyoko bazabazikora iwanyu bazabagira uruganda gw'ifaranga aho zaraye uzifite none zazirara zigenda gutya abarundi bazabazita ngo n'amahera uzu yafata akabaraheze aho yaraye zihaza yirwa ni mureka amaganya mukunda imana mukunda abantu ni mumara mukorera imana mu butunzi bwanyu imana izo tubaza ibintu bitatu nizo turangirije nitugera imbere y'imana Yesu amaze kugaruka kutujana imana izo tubaza ibintu bitatu icyambere Imana zo tubaza imyaka twaramye tukaruha twangana kutungana ico twakoze mu bwami bw'Imana icakabiri haleluya haleluya Imana zo tubaza ubutunzi yaduhaye ngo jewe ngukumuza mubona ngo kuturi abakene ubwira kureho password ubwira kureho password yaje gutanga gatanga 50 afite ibihumbi 10 afite ibihumbi 50 kandi Imana haraho yagukuye usubize ubwenge kugihe haraho Imana yagukuye abantu bazokunda ifaranga ku rwego uteye ubwoba abantu bari bukwica umuntu akica umuntu bafatanye abasano bavukana kubera ifaranga abandi bakabesherana abandi bakangana kubera ifaranga mu minsi y'imperuka abantu bazaba bakunda impiya birarira indashima bikakaza ngo biyita ko arabera ngo ariko bahakana imbaraga zako iminsi y'imperuka yaraje yarahageze umuntu wenyine ni wowe ugomba gusoma ijambo ry'Imana ukamenya uko agarira Yesu ari hafi kugaruka Imana dufashe kandi tuganze Amen.